ndabasuje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ni amakuru agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira ku munsi w'ejo ku wa mbere. Perezida Paul Kagame yagaragarije Abanyarwanda uko igihugu gihagaze mu nzego zitandukanye zirimo ubukungu, ubuzima, umutekano ndetse n'ibindi. Naho umuryango umaze amezi umunani utuye mu kiraro cy'inka mu karere ka Musanze urasaba ubufasha. Hanze y'u Rwanda turaza kubabwira ko Perezida Yoweri Museveni wa Repubulika ya Uganda yatangaje ko agatsiko k'insoresore z'abayoboke ba Robert Kyagulanyi bahataniye umwanya w'umukuru w'igihugu hazakamaraho. Turaza kubabwira kandi ko umugore wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakatiwe imyaka 20 y'igifungo azira kujugunya umurambo w'umwana we mu kiyaga. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola, ndi kumwe na Irene Ismail ku buhanga bw'ibyuma tubaha ikaze. Aya makuru kandi mushobora no kuyakurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook ni BTN TV Rwanda. Munyemerere duhere kuri iyi nkuru aho mu ijambo ngaruka mwaka Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ageza ku baturage buri mpera z'umwaka. Umunsi w'ejo Perezida Paul Kagame yagaragarije Abanyarwanda uko igihugu gihagaze mu nzego zitandukanye zirimo ubukungu, ubuzima, umutekano, uburezi ndetse n'ibindi. Bimwe mu byagarutsweho harimo ingaruka za COVID-19 ku gihugu, aho yagaragaje uburyo cyashegeshwe cyane nubwo bitabujije bike byashobokaga gukorwa. Naho ku busabe bw'uko Rusesa Abagina yarekurwa, yashimangiye ko ibyo guverinoma y'u Rwanda iherutse gusubiza Caroline by'uko ubutabera bw'u Rwanda bwigenga hari nabwo buzafata umwanzuro kuri Rusesa Abagina ari ukuri. Naho ku bijyanye n'umutekano nabyo yawukomojeho, yemeza ko muri uyu mwaka wose umutekano wari wifashe neza nubwo habayeho utubazo mu bice by'amajyepfo ku bice u Rwanda ruhana imbibi n'u Burundi. Naho ubushotoranyi ku ngabo z'u Rwanda muri Centrafrica, Perezida Paul Kagame yavuze ko mu gihe cyose inyeshyamba zakwibasira ingabo z'u Rwanda mu cyangwa zigashaka guhungabanya imigendekere myiza y'amatora, ingabo z'u Rwanda zizakora akazi kose zigomba gukora. Naho ku musoro w'ubutaka umaze iminsi uvugwaho cyane n'abaturage by'umwihariko bo mu mujyi wa Kigali, Perezida Paul Kagame yibukije ko bitavuze kuvanaho umusoro burundu, gusa ashimangira ko wazubahirizwa ibibereye benshi mu baturage. Naho ku mpungenge ku bwoko bushya bwa COVID-19, Perezida Paul Kagame yavuze ko u Rwanda rugiye kubyigaho ngo kugira ngo rumenye umwanzuro ruzafata mu maguru mashya. Mu yandi makuru twabateguriye, hari umuryango umaze amezi agera ku 8 utuye mu kiraro cy'inka, ni mu mudugudu wa Nyamiyaga mu kagari ka Mudende, umurenge ni uwashingiro, ni mu karere ka Musanze ho mu ntara y'Amajyaruguru. Ibi ngo bikaba byaratewe no kuburaho kuba aho basaba ubuyobozi ko bwabafasha kubona inzu yo kubamo. Gasto Nirembere. Ni umuryango witwa Kabari Nosa ugizwe n'abantu batanu, umugabo n'umugore hamwe n'abana babo batatu. Uyu muryango akaba ari umwe mu basigajwe inyuma n'amateka batujwe mu mudugudu wa Nyamiyaga, akagari ka Mudende, umurenge wa Shingiro w'akarere ka Musanze. Uyu muryango ukavuga ko bitewe no kuburaho kuba bahisemo kwimura inka bahawe maze bayivana mu kiraro cyayo, hanyuma bagerageza umuturanyi kugira ngo babone aho kuba. Ubwo twasuraga uyu muryango twaganiriye na Kabari Nosa ariwe nyir'urugo, maze atubwira impamvu bahisemo kuba mu kiraro cy'inka. Kugira ngo nze kuba muri iki kiraro byatewe n'uko twabaga mu nzu turi benshi, tugasa naho twirukanye umukecuru, mbese mu nzu ye niko nanabivuga. Ibyo bituma nza kugira ute nza kwinjira muri iki kiraro cy'inka, ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge na gitifu w'akagari barabizi. Inka yabaga muno nayikuyemo hano mbinyujije mu buyobozi butwegereye cyangwa se buri butugufi. Inka nsa n'uyiragije hano hirya ku muturage hano inyuma y'akagari n'ihiri kugeza amagenga. Wibera mu kiraro cyawe uragisimbura? Nubwo byari kugenda ute ntagira homba. Iyi nzu ndakeka nyirangijemo nk'amezi 8. Imeze gute? Ikiraro ni njye njyenyine n'umugore tukivamo n'abana batatu, ubwo hose hamwe tukaba turi batanu. Ese ubuzima bwo kuba muri iki kiraro cy'inka Kabare n'umuryango we bahuriramo n'izihe ngaruka? Ingorane duhuriramo nazo urabona ukuntu kirangaye none aha gutya,
imbeho icyo ni ikintu cya mbere imbeho icya kabiri ntacyo cyo kuriramo dufite icya gatatu ntawe se icya nta naho guhingangira akaba ari nayo mpamvu ndi muri iki kiraro mu byifuzo bye kabari no sarasaba ko n'umuryango we bafashwe maze bakubakirwa bakava mu kiraro cy'inka ikindi gakaba yafashwa kubona uburyo bwo gukora kugira ngo abone uko atunga umuryango we icyifuzo mfite ni cyo kugira ngo banye bakire mbo mu kiraro cy'inka inka nayo ibone ahantu iba ibyo muramutse mukagenda mukangirira ubuvugizi nane byo ndi kugamba bakanye bakira nk'abandi byaba byiza ubwo mu byo ndi gusaba nk'abandi gusaba ko banye bakira byaba ngombwa Inkuru ku buryo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha. Mu yandi makuru twabateguriye habubaka ibyumba by'amashuri mu murenge wa Jabana akagari ka Bweramvura bafashe umwanzuro wo guhagarika iyubakwa ry'ibyumba by'amashuri ni nyuma yo kumara ukwezi n'igice badahembwa ngo uyu munsi bari basezeranyijwe guhembwa ariko bahageze barababwira ngo abashaka gukora bakore abatabishaka batahe. Ndahiro Valence Papi yari ahatubereye. Kuki abayobozi bacu bakoresha umuturage kandi twitwa ngo ni imiyoborere myiza tugategereza ko umuntu yahembwa ntabashe guhembwa urugero rabona nk'ababyeyi umubyeyi konsa nuko agomba kuba yariye yagura umwana ibuto urabona ko umwana niyo yavuga ngo imikorere myiza y'umwana iradindira ubu n'ubu umwana we iradindira kiri kibazo dufite ni abantu bacumbitse abantu bacumbitse ubu barimo barahangana na banyiramazu ubu se nibamara kubasohora urabona bizaba bitewe n'umuntu wacumbitse cyangwa bizaba bitewe n'aho umuntu yakoze ngira ngo umuntu aramirwa n'aho ari niyo mpamvu ubona iki gitwaje urabona nk'ubu dutegereje indi minsi mikuru iyo minsi mikuru ni ukuvuga ko nayo hari icyo dufasha kugira ngo irengere imiryango yacu natwe tubeho neza ariko tubwira ngo muri mu karere nta mafaranga arimo cyangwa leta nta mafaranga ifite ariko andi masayiti kugira ngo babone amafaranga ari kunda kwigaragambya ese tubarinda kwigaragambya kugira ngo tubone amafaranga yacu kandi twarakoze neza kubera iki nk'ubu ngubu hano harimo abanyeshuri biga kaminuza si byo ukaba warutegereje iyo buruse kiza ukaba ati mu gihe rero buruse itaraza kambe nterekeraga ugasaba umuntu afite hano hafi 2025 bataraguhemba ese bazi ko twebwe abanyeshuri tuzabaho dute ni ikibazo gikomeye twebwe rero ntabwo dufite gahunda yo kwigaragambya uko tuzi ko nyuma yo kwigaragambya wenda twanafungwa twebwe twarakoze ibyo twakoreye niba biduhe twere kwirirwa tuza gusigira ahangaha tumaze kuza hafi icyumweru cyose akazi twagatse kwa gatara tubaza buri munsi bimeze bite injineri yadusezeranyije tubwira ati mwebwe muzaze kuwa kabiri nzababwira gahunda y'amafaranga ku ntimeze twe ikintu tutunge tugeze ngo tuzi ko tugiye kujya kuri sako aratubwira ngo nta gahunda y'amafaranga ihari igisigaye ngo ubu ngubu abishaka bajye mu kazi abatabishaka batahe ubwo se ubwo noneho twaba turi gukorera iki twebwe turashaka amafaranga yacu n'abashaka kujya kureba ababyeyi babo mu ntara tugere tumeze neza rega kuko ntabwo turimo kwigaragambya turimo gusaba ubuvugizi ariko nawe utuyobora ngo atuvuganire ahubwo baraduhahana injenyeri aragiye gitifu nguri yaravuga ati na n'amafaranga ntahari noneho bakatwerura batubwize ukuri mutubarize ku murenge ku karere mu mujyi wa Kigali ndibwira ko na perezida wa repubulika iki kibazo yaba atakiza ukuntu abanyarwanda bakora badahembwa turashonje turi rubanda rugufi rurya ruko rwakoze nta miyoborere myiza ihari nicyo kibazo gihari kuko imiyoborere myiza ihari buri mukozi wese wakoze ahangaha byakagombye kuba afite ubuvugizi buzima ikibazo afite kigahita cyihutirwa nimba enjenyeri ubashije kubahagarara ishatsi batabasha kuba bamusobanurira ngo bamubwire ikibazo kiri gupfira aza duhe ibisubizo bizima nawe iyo dusobanurira adusobanurira agaragariza twebwe dukora yuko nawe adafite amakuru ahagije nyirizina kuko afite amakuru ahagije nyirizina ibi byose byakagombye kuba byakemutse ntatangazamakuru ugire gute rihari icyo nicyo kibazo cyari gihari rwose mu by'ukuri nk'ejo bundi gitifu akimara kugera aha ngaha yaraje aratubwira ati rwose ati mwihangane ati cyakora uko biri kose ati ntabwo bizageza mu minsi ya noheli amafaranga mutarayabona reba iyi minsi ahantu igeze ubu se hari icyizere cy'uko abantu bazabura n'iminsi mikuru ni ibibazo bihari ibi bintu perezida w'igihugu abashije kuba bireba akanabyumviza isaha yakagombye kuba yaza akagira ikintu akora ntabwo yakwifuza kuyobora abaturage bashonje ntabwo yakwifuza kuyobora abaturage barimo birukanwa mu mazu tuba turi mu buzima bugiye buciriritse harimo abagiye kuba inzererezi kuko nta mibereho ejo bundi hari igikorwa kimwe cyabaye twakoze inama enjenyeri adukoresha inama aravuga ati noneho mushakemo abantu bababaye bamerewe nabi twa
batoranyijemo abantu 10 bari bamerewe n'abakazi kagiye kunanira ubuzima bwanze baragenda babashakira ubufasha bw'ibiryo barabagaburira kuko bari bashonje itekereza rero ibyo babafashishije nabyo ni ibiro bingahe byahise bishira ubu si uyu munsi barimo bararyika Naho kuri uyu wa kabiri tariki ya 22 Ukuboza umwaka turimo 2020 abaturarwanda baratangira kubahiriza amabwiriza yo gusoza ingendo saa 2 z'umugoroba ni mu gihe kuva mu ngo bitangira saa 10 za mu gitondo mu rwego rwo kwirinda COVID-19 izi ngamba nshya zashyizweho n'inama y'abaminisitiri yo kwa 15 Ukuboza Zigena uko ingendo zibujijwe guhera saa 3 z'ijoro kugera saa 10 z'igitondo ni mu gihe guhera kuwa 22 ubwo ni ku munsi kuri uyu munsi turiho amasaha y'ingendo ahinduka aho zizajya ziba zibujijwe guhera saa 2 z'ijoro umwanzuro uzageza tariki ya 4 Mutarama 2021 naho mu mujyi wa Musanze ho amabwiriza avuga ko ingendo zizajya zihagarikwa saa moya ni umwanzuro ugamije gufasha abaturarwanda gukomeza kwirinda muri ibi bihe by'iminsi mikuru yo gusoza umwaka dore ko umubare w'abandura ukomeje kwiyongera umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yabwiye RBA ko nubwo ingendo zari zibujijwe guhera saa 3 z'ijoro agiye hagaragara abantu bayarengaho habibutsa kwisubiraho kuko icyorezo kigihari CP Kabera yasabye abaturarwanda gutegura kare gahunda zabo kugira ngo amasaha hagere batashye yagize ati turasaba abaturarwanda gutegura gahunda zabo neza buri wese akwiriye kubyuka gategura icyo ari bukore igihe agikorera isaha biri butware n'igihe kiri burangirire ati kubera ko umuntu ashobora kugira gahunda nyinshi yavuze ko abantu bakwiriye kumenya guhitamo gukora iby'ingenzi yavuze kandi ko abantu bagomba kubahiriza no gutegura igihe bari mu kazi ndetse n'igihe baviramo ati abantu bakwiriye kumenya aho bava naho bajya kugira ngo usange amasaha yagabanutse ntabwo icyo kintu abantu bajye bagitekereza yasabye abafite ibinyabiziga kandi kumenya gukoresha inzira zitandukanye kuko byagaragaye ko hari abafatwa n'amasaha kubera gukoresha imihanda imwe ngo kandi hari n'indi itari gukoreshwa ati tuributsa abaturarwanda ko bongera gushyiramo ingamba zikomeye mu kwirinda kwandura COVID-19 iyo urenze kuri aya mabwiriza ntabwo COVID-19 gutinya cyangwa ngo ikubahe waba muto cyangwa mukuru Reka dutumikire haba dutumye turagaruka n'andi makuru avugwa mu Rwanda ndetse no hanze yarwo Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza bikadusenyera inzu bikangiza n'indi mitungo ni muri urwo rwego minemishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati guca no gusibura imiferege iyobora amazi ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihayire muri turize ubeho shop iryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa rinjete amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na rinjete bya iturize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye wisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro 3 z'amazi dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya 2 mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71 Hi, Sam. How can I help you? Dr. Sam. Dr. I want this item to be sent by you. Here you are. I want this business to get finished soon. Thank you, Director. As soon as possible. Babjee, abana bafite ubumuga n'abana nk'abandi mubiteho kuko bafite ubushobozi bwo kuvamo abagabo n'abagore bafite imiryango yabo akamaro n'igihugu muri rusange. Nimubafashe kugera ku ndoto zabo
kuko bashoboye kwiga no gukora imirimo itandukanye. Nibuke ko iyo umwana abona umubyeyi amwitayeho ahabwa agaciro mu muryango naho atuye nibwongerera imbaraga. Niba umwana wawe avukanye ubumuga cyangwa bukaza akiri muto, ihutire kumujyana kwa muganga kuko byamwongera amahirwe yo kuvurwa agakira. Kandi muzirikane ko Imana yabahaye uwo mwana ngo azababere umugisha. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Ikoranabuhanga ryoroheje ubuzima. Urugero rwiza ni Ogenius Priority Limited. Yadushyiriyeho Ogenius Panda, urubuga twihuguriraho mu masomo nka chemistry, biology, physics, mathematics ndetse n'andi masomo atandukanye. Icyiza cy'uru rubuga usangaho note, imyitozo myinshi yibanda ku byo wiga, laboratoire zifashisha ikoranabuhanga kandi ugahuriraho n'abarimu b'abahanga baguha umwanya n'ibisobanuro by'inyongera ku masomo yawe. Umwarimu nawe bikamworohereza mu kwigisha no gutanga imyitozo. Banyeshuri rero bari mu bigo by'amashuri, nimuye bakuru urubuga Ogenius Panda mwiyungura ubumenyi bitabagoye. Wifashishije mudasobwa cyangwa smartphone, jya ku rubuga www.panda.xyz dutanga umwirondoro n'amakuru ajyanye n'ibyo wiga ukoresha urubuga nta nkomyi. Ubu butumwa mubugejejweho na Ogenius Priority Limited ku bufatanye na Mastercard Foundation. Mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV, amakuru aca live kuri Facebook page yacu BTN TV Rwanda. Babinyujije kuri Twitter, Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yatangaje ko mu nsengero zisanzwe zemerewe gukora muri ibi bihe zizavugirwamo misa cyangwa amateraniro kuri Noheli. Bakomeje bagira bati: turasaba by'umwihariko ko abantu bagomba gukaza ingamba zo kwirinda COVID-19 muri iyi minsi mikuru. Naho mu yandi makuru afite ahuriye n'icyorezo cya COVID-19, Ministeri y'Ubuzima yatangaje ko abandi bantu babiri bishwe na COVID-19 mu Rwanda, bituma umubare w'abamaze guhitanwa n'iki cyorezo ugera kuri 65. Uyu mubare w'abicwa na COVID-19 mu Rwanda ukomeje kwiyongera cyane kuko mu minsi ibiri gusa abantu batandatu bamaze guhitanwa n'iki cyorezo. Abitabye Imana ku munsi w'ejo tariki ya 21 Ukuboza 2020 barimo umugore w'imyaka 39 w'i Kigali n'undi mugabo w'imyaka 58 w'i Gicumbi. Itangazo rya Minisante ryerekana ko bwiyongere buri no mu mibare y'abandura, rivuga ko ku munsi w'ejo habonetse abarwayi bashya 109, ni mu bipimo bigera ku 4429 byafashwe, bakaba barakuwe muri Kigali hakuwe 56, mu karere ka Ngororero hakuwe 12, Rubavu 12, Nyabihu hakuwe 8, Muhanga 5, Huye na Rusizi hakurwa abarwayi 4-4, ni mu gihe mu karere ka Kamonyi hakuwe abarwayi 3, Gicumbi abarwayi 3, naho Musanze hakurwa abarwayi 2. Kuva COVID-19 igaragaye mu gihugu cy'u Rwanda muri Werurwe uyu mwaka, umubare w'abamaze kuyandura ni 2,402, bakaba barakuwe mu bipimo bigera ku 694 na 450 bimaze gufatwa, mu gihe 600,000 bamaze kuyikira bagasezererwa, naho abagera ku 237 bakaba bakirwaye. Dukomeze twirinde COVID-19. Twinjiye mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda, na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Uganda, aho ubwo yiyamamarizaga mu karere ka Hoima, Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Repubulika ya Uganda yatangaje ko agatsiko k'insoresore z'abayoboke ba Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine bahataniye umwanya mukuru w'igihugu azakamaraho. Perezida Museveni yabwiye abayoboke b'ishyaka NRM hahagarariye mu bikorwa byo kwiyamamaza ko abashyigikiye Bobi Wine biganjemo urubyiruko ari abasazi. Muri video yatambukijwe na televiziyo ya NTV,
Uyu mukuru w'igihugu yagize ati abamushyigikira n'abasazi bamwe batazi Uganda ati ndabazi neza. Uyu mukuru w'igihugu kandi yatangaje ko afite umugambi wo kumaraho agatsiko k'insoresore Bobby Wine ati agatsiko ka cyaguranye nzakamaraho ati gake gake nzababona ati mwebwe nimutegereze. Bobby Wine yarakajwe n'ubu butumwa bwa Perezida Museveni ubwo yamaraga kubyumva yashyize iyi video ya NTV ku rubuga rwa Twitter rwe maze yongeraho ati nyuma y'imyaka 35 ari ku butegetsi General Museveni aratinyuka kita baganda basazi kubera ko banshyigikiye. Yakomeje ati yisingize hasezeranya yisingije asezeranya kutumara twese ati ibyago nuko abanyagitugu bamenya bakerewe kw'ibihugari binini kubarusha. Intambara y'amagambo no guhigana ubutwari bikomeje mu gihe habura iminsi itagera ku kwezi kugira ngo habe amatora y'umukuru w'igihugu aho biteganyijwe ko azaba tariki ya 14 Mutarama umwaka utaha 2021. Naho Joe Biden uherutse gutorerwa kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahawe urukingo rwa COVID-19 rwakozwe na BioNTech na Pfizer yemeza ko yabikoze kugira ngo yereke abandi Banyamerika ko rutekanye. Biden yahawe uru rukingo mu gikorwa cyatambukijwe kuri televiziyo nyinshi mu gihugu kiri kubako kanya. Ubwo yari amaze gukingirwa, Biden yasabye abandi Banyamerika kuzitabira kwikingiza igihe urukingo ruzaba rumaze kuboneka ku bwinshi. Yagize ati ndi gukora ibi kugira ngo nereke abantu ko bagomba kwitegura gufata urukingo igihe ruzaba rumaze kuboneka, ati ntagikwiye kubatera impungenge. Biden yakingiwe akurikira umugore we Jill Biden. Gukingirwa kwa Biden kuje gukurikira uko abandi bayobozi bakomeye ku isi barimo Visi Perezida wa Amerika Mike Pence ndetse na Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko yo muri icyo gihugu Nancy Pelosi ndetse na Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu. Biteganyijwe ko mu cyumweru gitaha Kamala Harris nawe uherutse gutorerwa kuba Visi Perezida wa Amerika ndetse n'umugabo we nabo bazahabwa uru rukingo. Kugeza ubu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika amaze kwemezwa inkingo za COVID-19 zirimo uru rwa BioNTech na Pfizer ndetse n'urwa Moderna. Naho abamaze gukingirwa muri iki gihugu barakabakaba ibihumbi bigera kuri 500. Tukiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umugore witwa Tiondra Kriston yakatiwe imyaka 20 igifungo hazira kujugunya umurambo w'umwana we mu kiyaga. Umwana w'umukobwa w'imyaka 2 wapfuye azize indwara y'ubuhumekero. Kuwa gatanu w'icyumweru gishize nibwo uyu mugore yapfushije umwana we w'umukobwa. Gusa uyu Tiondra Kriston akaba yarafashe umwanzuro wo kujugunya umurambo w'umwana mu mazi aho kumushyingura. Uyu muryango utuye mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gace ka Texas, akaba ari naho aya marorerwa yabereye. Umugabo w'umwinjira w'uyu mugore witwa Kenneth Hewitt akaba ari we watanze ubuhamya by'uko bwagenze mu rukiko, akanemeza ko uyu mugore ari we wajugunya umurambo w'umwana we mu kiyaga cyitwa Moses Lake giherereye mu gace batuyemo. Uyu Kenneth yabwiye urukiko ko ubwo umukobwa wabo hazana yarakimara gushiramo umwuka aribwo nyina Kriston yahise aterura umurambo we akawushyira mu modoka ngo akerekeza ku kiyaga maze akawujugunyamo. Uyu mugabo avuga ko yakomeje kumubuza ariko akamurusha imbaraga ngo akitabaza abaturanyi nabo bagasanga amaze kwatsa imodoka agiye. Ku gicamunsi cy'umunsi w'ejo nibwo urukiko rwakatiye uyu mugore Tiondra Kriston imyaka 20 igifungo muri gereza ndetse akaba atemerewe no gusurwa. Naho mu bihugu by'i Burayi cyane cyane mu Bwongereza akomeje kugaragara ubwoko bushya bwa COVID-19 aho bivugwa ko kubwandura byandura cyane ku kigero cya 70% kuruta COVID-19 isanzwe. Ubu bwoko bushya bwa coronavirus buracyari gukorwaho iperereza bwahawe izina rya VU-2020-12-01 muri uku kwezi nibwo bwa mbere bwagaragaye mu Bwongereza. Abashakashatsi ntibaramenya imiterere yabwo ariko hari ubwoba ko bukwirakwira kurusha COVID-19. Bivuga ko kandi
ubwoko bukwirakwira mu Bwongereza ku kigero cya 70% kurusha virusi isanzwe ngo bwibasiye cyane igice cy'amajyepfo y'Ubwongereza aho umubare w'abantu banduye bari mu bitaro ukomeje kuzamuka cyane mu bice bya Londres na Kent kugeza ubu ibihugu birenga 40 byamaze guhagarika ingendo zijya ndetse n'iziva mu Bwongereza kugira ngo bigabanye ikwirakwira ry'iyi virusi nshya gusa umuryango w'ubumwe bw'Uburayi uri gutegura ibiganiro bigamije gufata ingamba cya kuri iyi virusi Amakuru yerekeye icyorezo cya COVID-19 mu nyemerere tuyasoreze ku mibare y'abamaze kwandura iki cyorezo abo kimaze guhitana ndetse n'abamaze gukira ubwo twinjiraga mu makuru 77,000,000 973 n'abantu 186,000 abo bose bari bamaze kwandura COVID-19 muri bo 71,710 n'abantu 967 abo bose COVID-19 yari imaze kubahitana ni nako kandi 54,673 n'abantu 522 aribo bamaze gukira iki cyorezo ibi bivuze ko umubare w'abasigaye bakirwaye ari wo muto ugereranyije n'abamaze gukira ingamba rero zirakomeje urwego rwo kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya COVID-19 abaturarwanda abatuye muri Afrika no ku isi muri rusange turakomeza gusabwa kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho cyane cyane gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune kwambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntaba ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi COVID-19 Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Irene Ismail wari uri ku buhanga bw'ibyuma Reka mbararikire gukomeza gukurikira ibiganiro byiza BTN TV yabateguriye indi gahunda ya makuru ni ku isaha saa 12 z'umugoroba ndetse ku isaha saa 3 z'umugoroba hari amakuru ku buryo burambuye nimuze gucikwa mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola mukomeze mugira ibihe byiza